Ikaze kuri Daniela Scrochette, turabasuhuje tubifuriza icyumweru cyiza, ndizera ko mumeze neza. Tumaze iminsi rwose tutaboneka, ariko nyine n'ubuzima nabaho ugiye mu bintu byinshi, gusa nizere ko aho muri mumeze neza. Nizere ko mwize amafoto yabanje ibyo twashyizeho, nizere ko mwize byabafashije. Uyu munsi rero tugarutse na video nshyashya, nuvuga ngo muri video yabanje twari twize ko gukora Grand Square, twavuze ko tugiye kwiga kubaha ibitandukanye byo muri Grand Square, ariko ubu ngubu mfite video nshyashya ko ibyo bindi tuzabikora nyuma. Yego rero natwe mu minsi iza cyangwa se mu kwa kane cyangwa mu yandi mezi azashaka kuba ari ubukonje, rero niyo mpamvu nazanye video yo kwiga kuboha furari. Uvuga ngo ni furari, twaboshye furari nini pe, nini yagufubika, twakoze furari ndende, nakumireshya ni furari ndende pe. Nawe wayikora ugenda ushyiraho imirongo mike mikeya, uko ubonye umwanya buri buha, ushobora kuba ari proje igoye utabicaraho ngo ugende ubahaho gake gake, ushyiraho imirongo icumi ejo ushyiraho makumyabiri cyangwa se ukayibona ikarangira. Nako ari furari ndende, urabona ukuntu iteye, ntabwo ibonerana. Uvuga ngo nitumara kuyiboha turashyiraho n'inshundura, urabona ukuntu ingana rwose, ni furari yakufubika. Twize kuboha ingofero nayo mwareba muri video zabanje, mukiga kuboha ingofero zabafasha mu gihe cy'ubukonje. Nk'ubu ngubu urabona tugiye kwiga furari nini ishoboka, ni ndende cyane ku buryo nini furari y'umuntu mukuru ukuntu ingana. Ubwo rero turi bukenere ibikoresho bigiye bitandukanye, ntabwo kuyikora bigoye rwose, ni gusubiramo umurongo umwe. Naho twasoreje nuvuga ngo turi bukenere ibikoresho bigiye bitandukanye, turi bukenere ikoroshi, turi bukenere umukasi, turi bukenere urushinge, ikindi kandi turi bukenere ikayi cyangwa se igitabo dushobora kwifashisha duca inshundura, ikindi turi bukenere ubudodo. Twahisemo twebwe ruje borudo, hari ruje ebyiri, ruje betrave na ruje borudo. Urabona ko ukuntu umeze, ushobora guhitamo. Urabona ko iyi ni ruje betrave, iyi ni ruje borudo ikaba ruje betrave. Wahitamo nawe amabara wumva ushaka, cyangwa se umukara, umweru, amabara wifuza, nta kibazo. Ubwo rero tugiye gukoresha ibara rimeze gutya, gusa ikindi kugira ngo furari yacu ibikomeye, turi bukube urudodo inshuro eshatu. Urabona ko umeze, nako turi gukoresha buno budodo butoya dusanganywe hano iwacu mu Rwanda, bimeze ariko turazikuba inshuro eshatu kugira ngo furari yacu ibe ikomeye. Reka dutangire. Ubwo rero mu gutangira, tugiye gutangira tuzana ubudodo kurushi. Urabona ko tugiye gukoresha kurushi nini, hano ni gatanu mita. Ubwo rero nk'uko twavuze, turafata ubudodo tubukubye mbe inshuro eshatu. Ubwo noneho gukina urakenera indodo eshatu, na gutya na gutya, nakumenye noneho uzifatanye. Noneho tugiye gutangira dukora ipfundo, nakumenye izo uzana utungutu hano mo imbere, ukazengurutsa kuri izi ntoki ebyiri gutya, noneho mukoze imbere tuzamukora x gutya, ugahita ugarura inyuma ukazana ubimenya uko bimeze, ugahita ucisha mikoroshe ugakurura. Noneho tuhakurura hakegerana. Noneho tugiye kuboha shene mirongo itatu n'imwe, nuvuga ngo ukora shene zigabanyikana kabiri ukongeraho shene imwe. Kuri furari yacu twaboshye shene mirongo itatu n'imwe, ubwo ni rimwe, kandi ukoroshya kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, icumi, rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, icumi, rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, mirongo itatu. Noneho tugiye kongeraho ya yindi imwe, nuko nawe umeze. Ubwo tugiye gutangira n'umurongo wa mbere. Noneho urabona ukuntu umeze, hano turahihorera tuzaha kabiri, ariko inyuma uraza inyuma. Inyuma rero turebye ko hameze, urabona ko iyo urebeye imbere haba hariho utuntu tubiri, aka n'aka bisa n'ibikoze gutya, tubiri tubiri. Ako iyo urebeye inyuma, urebeye inyuma haba hariho kamwe kamwe, aka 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 aka, urabona ko hameze gutya. Hano niho tugiye kugenda tubohera, kaba ari kamwe nyine, niko tugiye kugenda tuboheramo. Urebeye inyuma kaba ari kamwe, urebeye imbere aba ari tubiri. Ubwo ni ukuvuga ngo rero
tujye gutangira tubaha umurongo wa mbere none nuvuga ngo hano hambere tuhasimbuka tuza kabiri ariko inyuma ubwo bivuze ko turi busimbuke tuze hano ha kabiri turatangira tuboha inyabubiri maze winjize muri ka kandi navuze ko inyuma uze gutya tube tubiri ducisha mu kabi kamwe none hakurikiye tube inyabutatu n'ubundi hahandi inyuma ugomba kureba neza ku buryo nta kantu usimbuka inyabutatu rero gutya bacishamo ducishamo noneho akurikiyeho turaboha inyabubiri uvuga ngo kuboha inyabubiri inyabutatu inyabubiri inyabutatu ubure tuboha inyabutatu noneho ubwo hakurikiyeho ni inyabubiri nuko nguko urakomeza mpaka ugejeje ku musozo w'uyu murongo niba uvuye ku nyabutatu ubwo hakurikiyeho ni inyabubiri inyabubiri inyabutatu inyabubiri inyabutatu nuko nukumeze ubwangaha rero turi kugera ku musozi w'umurongo wa mbere twibukiranye ko turi kugenda tuboha inyabutatu inyabubiri inyabutatu turi kurikiranye tuboshye inyabutatu hakurikiyeho n'inyabubiri noneho ubwo hanyuma kandi nako ugomba kukabahera niba watangije inyabubiri ugomba gusoresha inyabutatu umurongo wa mbere ukaba urarangiye noneho tujye gukora umurongo wa kabiri uraboha shene imwe urumva wasoresheje inyabutatu umuntu gutangira buri gihe ugomba gutangiza inyabubiri bahita uhindukira hano noneho noneho iyi niya shene tuboshye bayihorera uzuye hano gutya ubohemo inyabubiri niba uboshye inyabubiri ubwo ahakurikiyeho hano uraboha inyabutatu ubwo niba ari inyabutatu hakurikiyeho ni inyabubiri hakurikiyeho ni inyabutatu nakurikiyeho inyabubiri nakurikiyeho inyabutatu nuko ngo ugenda ubikurikiranya unarebye n'ubundi ahari inyabutatu habanza hakurikirana n'inyabubiri ahari inyabubiri hakurikirana n'inyabutatu ukagenda ubikora utibeshya ngo n'inyabutatu ntabwo n'inyabubiri ngo niba ari inyabubiri boshye abantu barakurikiraho inyabutatu cyangwa ukanareba ukavuga ati iyi ari inyabutatu ubwo hakurikiyeho bikurikirana n'inyabubiri niba uboshye inyabubiri ubwo hakurikiyeho n'inyabutatu ni ibyo ngibyo rero ukomeza ukomeza ibi ngibi mpaka ugejeje uburebure wifuza turakomeza tukanaga tugeze ku musozi w'umurongo aha twari tumaze kuba inyabubiri bwakurikiyeho n'inyabutatu umara kuba inyabutatu hakurikiyeho n'inyabubiri noneho hano hanyuma nabo ugomba kuhabohera kuko ni inyabutatu nako umurongo wa kabiri wacu urangiye umurongo wa gatatu n'undi ni ugusubiramo nk'ibyo twakoze ni ukuboha sheni imwe urabona niba wasoresheje inyabutatu ugomba gutangiza inyabubiri uhita uboha inyabubiri buri gihe utangiza inyabubiri ugakurikizaho inyabutatu ugakurikizaho inyabubiri ugakurikizaho inyabutatu urumva ko ari ibintu ukomeza usubiramo gusa nta kindi gihindutse ngo ukibuka ko usoresha inyabutatu hano kuri iki kuri aka kabara ka nyuma aha ngaha ni ibi ngibi urakomeza mpaka ugejeje aho wifuza ngo turakomeza gutya tukongera tugeze ku musozo aha ngaha rero turi kugera ku musozo wo kuboha ni ukuvuga ngo ni ukugenda dukurikiranya kuboha inyabubiri ndetse n'inyabutatu ugenda ubikurikiranya nta kindi mvamo ko ni ugusubiramo umurongo wawe ushya bwa mbere ugenda uwusubiramo mpaka rero ugejeje uburebure wifuza nyuma kuba watangiye uboha inyabubiri ugomba gusoza uboha inyabutatu hano ni inyabubiri niyo nguhita tukabaha ahanyuma inyabutatu nuko rero byabaye na kuri furari ikomeye twanakubye urudodo inshuro eshatu ubona ko ntabwo ushobora kuba inka kubye inshuro eshatu kuko byo inshuro ebyiri uko ubishaka uhita ucisha amashini imwe kuri uru rudodo unyuzamo umukasi uruce niyo uyasoje ubwo ushatse zana urushinge kano kadodo kagenda gahisha ku ntebe genda kajyana ahandi kure hashoboka ntukabanize genda winjizamo hagati no hagati kugira ngo katazahambuka urakajyana ukakageza kure
ubu ni bwo buryo usoza mu kurya akadodo kajyana ukakageza kure bigufasha kuba cyo wabushye gisa neza kandi ukizera ko katazahambuka genda ushyira hagati no hagati ku buryo ibyo wabushye biba bisa neza ukuntu hameze wakagejeje nshatse ahangaha wagaca wizeye ko katazahambuka ubwo n'ahandi hari akadodo hano uba watangiriye naho wabikora kimwe ubona ko furari yacu yabaye ni furari ndende bishoboka imeze ubwo rero icyaba gisigaye ni ugushyiraho inshundura yego rero ahangaha twamaze gushyiraho inshundura nuko bimeze tugiye kureba hamwe gushyira ku rundi ruhande ariko rw'ubunguru uvuga ngo icyo urakora rero ugahita uzana yakayi yawe ushobora gushyiraho inshundura ngufi guturuka uza cyangwa kuva hano uza ahangaha turakoresha guturuka aha uza hano ugahita uzana kwa rudodo rwawe n'ubundi bukubye inshuro eshatu uze ushyire hano hejuru icyo ufatishaho hano noneho icyo usa gutyo ucishe inyuma ugaruka imbere kandi se kamera turebe neza uko bimeze ubwo urafata ikayi uze gutya ucishe inyuma gutya inyuma bimeze inyuma noneho ugabe imbere ugaruke ahandi watangiriye wongere ucishe inyuma wongere ugarure imbere ucishe inyuma wongere ugarure imbere ucishe inyuma ugarure imbere ucishe inyuma ugarure imbere ukomeze gutya ukore inshundura nyinshi zihagije ubwo rero urakomeza gutya uba ushatse warekera wambikiye kugira ngo utaza gupfa ubusa ugenda ukora bitewe n'uko ngiye guhita uzana umukasi uze uhite uguca urabona ko iyo ukoresheje ikayi cyangwa igitabo biba bireshya nta busumba ubundi yego rero iyo usoje gukora inshundura ugiye kuzana cya gice cyawe uzane n'ikoroshi urabona gufata ikoroshi uragize ufata itunu utungahe uragize ufata aka n'aka n'aka mbere dutatu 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 ubwo ni nk'aho ari utuntu icyenda uze ufate neza ku mutwe uringanize ibyo ushaka udushyire kujya ku ruhande ugenda ufataho noneho uduhine biringaniye neza noneho ufate hano hagati ukomeze uze ufate hano urebe aho bigutangirire gutya uhite uzanjizemo gutya ukurure noneho witongera winjizemo bwa kabiri mu mucishe noneho dukora hakoresheje intoki ubwo wongere ufate utundi dutatu uringanize neza uringanize no hepfo uringanize neza gutya ufate hano hejuru noneho ugenda utaruka bitewe n'umwanya ushaka gusigaramo urajya ureba hano gutya hari umwanya hano gutya urajya usimbuka akanaka uzakurikiye akanaka uzakurikiye na tuje ahangaha kurura cyane ku buryo bunavunze wongere ufata utundi kanaka naka ninganize neza uze gutya hepfo uhinemo kabiri biringaniye noneho uze ufate hano ufate ikoroshi yawe usimbuka kanaka uze hano hari umwanya utinjizemo gutya ukurure ninjiza wongere winjizemo gutya ukurura amakuru cyane ni ngombwa kurabigenza mpaka ugezeje ku musozo yego rero urakomeza ugashyiraho inshundura zawe mpaka usoje ugeze ku musozo ubwo usoje kuba furari yawe ubwo iyo ubona ari uturinganiye ugenda uduca
ukumira ukaba urasoje ngaba uri gusimbuka kanaka kandi bituza amaguki Я не знаю, как ты сыграешь, но я не знаю, как ты сыграешь. Я не знаю, что ты делаешь, но я не знаю, что ты делаешь. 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 Я не знаю, и тут кури subscribe, тут кури лайки, и тут кури сандизи на банди, и тут кури лайки, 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 и т